Munsi nabyutse amasaha 3 mu gitondo. Byose iki gihe kuko nyumva akazi n'umugabo. Niko gusa iki gicuku ukabura ufite ikibazo cye. Wikumurano bite byawe? Nanone hanyuma se iyo ndebye urabona ndeba ngaho iwanjye Kandi uriya ubyutsa abantu warangiza ukaza urababaza. Urabona urabyutse nyine se uraryamana atari iwawe. Uretse bite byawe bakubwira wawe hano ni iwanjye, aha ndahakodesha kandi kwishyurana neza, urumva? Wakodesha nande se twagombye Ntabwo gukodesha nshaka nanjye? umugabo usaba. Aha, uretse gato gusa, urakodesha nande twagombye gukodesha nanjye? Bakubwira wa mugabo, kandi sinongeye kubisubiramo, uranyumva neza? Iki gipangu se ni icya Prince, niwe dukodesha, ntimunasa ntimureshya, ubaye Prince kugeza Iki se niwe watumye hano se? Ni iki cyanjye gukorera uba hano? Ese ufite n'ikibazo cyumvikana? Kandi wasanga uri umuzamu ukoresha umutwe shawu. Umunsi wiya uraza mu rugo rwanjye ukaza Okay. ureshya Byoroshye. nawe warayubagiye. Byoroshye, nyereka amasezerano kuri hano kiravuga kandi Amasezerano si uwo. Hano mugabo nisanzwe umuzamu, nisanzwe umuzamu ukaba uri kunesha umutwe. Akugira n'agasuzuguro, ahantu nakodesha, urumva? Ukodesha nande? Wagombye gukodesha nanjye? Wowe se wose uri Prince? Ko Prince. Urayobera hano kandi ntimusa, nta nubwo munareshya ubyibuze ngo mwumve ko mwitwaje, urumva? Uzaniye amasezerano, uretse uzaniye amasezerano rero. Urambaza amasezerano y'iki? Gusa bikakubwira ngo urashaka kubona. Ariko wa mugabo we, uretse gato, urambaye amasezerano. Amatwi yawe ameze gutyo niyo yagutesha. Urambaye.